Arengane bari bafite yitegereza ibibazo bari bafite yitegereza ibigeragezo nayo ngarangije abango hahirwa natwe bitabihangana imugerageza kuko namara kwemerwa nawe ufite ibikugerageje ushaka kubugeragejwe nibi n'uburwayi ushaka kuri kugeragezwa na credit hari ijambo riri mu byanditswe rwango hamwe nibibagerageza zaye na mbacira kanzu umuntu wese ufite umuntu umugirira neza amushimire chimiye abantu bambika abantu chimiye abantu bagaburira abantu n'ukuri kigeragezo bishyira abantu amaso alala shedro benefo ejo ndari umuntu watugiriye neza yego Ate bone for dry contre menigezi eshete benifo elala chandro ninje mu kirere cy'ubuhanuzi nimwumva ku iteka bwa namwe sheta bone for dry uiteka ravuga ngo ndi imana yanyu bwite elele bo chandra menekir nawe kavuga kandi nje kukwana namwe ibikomeye sheta bone for dry kavuga ngo umuntu wese wagize neza nzamugirira neza sheta bone for dry azanyambaza mu makuba ari imbe nzamutabara sheta bone for dry ntatuzaba Yesu turi kumwe kuko azi neza gushobora byose nubwo naca mu bikomeye ndabizi neza kuwanesheje Haleluya, haleluya Gendu mu Kristo nzahora ndiwe mu bintu byose ngeze kugupfa Gendu mu Kristo icyo ni kintu gihumuriza umutima wanjye kinyibagiza n'ibyago byose nkumva nduhuwe n'umwami Yesu Haleluya, haleluya Yesu wacu shimwe kandi ahimbazwe bwira mugenzi wawe ngo urasa n'Imana ndagira ngo Imana ibane natwe uyu munsi Haleluya, haleluya, haleluya Mana yacu shimwe kandi ahimbazwe turashimira Yesu Kristo turashimira Yesu witanze arabene for the star Imana ishimwe kandi ahimbazwe amazina yanjye nitwa Ndekwe Saidi nkabandi umuhanzi ndetse n'umuvugabutumwa rero uyu munsi dufite amashimwe dufite impamvu yo kuvuga imana dufite impamvu tuvuga data twese uri mu ijuru nuko Yesu yakoze ikintu kitakorwa n'undi muntu mubabayeho bose mubamubanjirije n'abazamuheruka ntawe akoze ikintu nkawe Hano Yesu atandukanye na Mose, Yesu atandukanye na Mose, Yesu atandukanye na Eliya, Yesu atandukanye na Salomo, Yesu atandukanye na Dawidi, Yesu atandukanye n'abantu benshi, Yesu atandukanye n'abantu, Yesu ntago wabona uko umuvuga. Rero ijambo ry'Imana uyu munsi turi bwigeho ni ijambo riri mu rwandiko rwa Yakobo igice cyawe cya mbere umurongo wa 12 handitse ngo hahirwa uwihanganira ibimugerageza kuko namara kwemerwa azambikwa ikamba ry'ubugingo amen turongera dusome Zaburi ya 23 hari ijambo rivuga ngo uwiteka niwe mungeri wanjye sinzakena Imana yacu ishimwe kandi ihimbazwe ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo gagombaga gukomeza nyuma yuko asubiye mu ijuru hari abantu benshi bagize imbaraga bituma bandika iby'ubwo bwami haleluya haleluya ndagira ngo mbabwire ngo uyu Yakobo Shimwa Yesu. Uyu Yakobo yari mwene wabo wa Yesu Kristo. Uyu Yakobo yari mwene se wa kwa nyina wabo Maria. Ntago Yesu kubera ko ntago Yakobo yari umwana wa Maria ubwo yari wa kwa nyina wabo Maria nyina wa Yohana. Arangije na wamagarwa muntu umwaze arangije arareba aritegereza yitegereza imibabaro yitegereza uburyo intumwa zapfaga yitegereza akarengane bari bafite yitegereza ibibazo bari bafite yitegereza ibigeragezo nayo ngarangije abango hahirwa natwe bitabihangana imugerageza kuko namara kwemerwa nawe ufite ibikugerageje ushaka kubugeragejwe nibi n'uburwayi ushaka kuri kugeragezwa na credit ushaka kuri kugeragezwa n'ubucuruzi ushaka kuri kugeragezwa n'abana babyaye ushaka kuri kugeragezwa n'indwara zitandukanye ushaka kuri kugeragezwa n'ubukene ushaka kuri kugeragezwa n'amashuri ushaka kuri kugeragezwa no kubura akazi ushaka kuri kugeragezwa n'ubukode ariko ndakubwira ngo ijambo ry'Imana tubwira ngo hahirwa uwihanganira ibi mugerageza
Imana yacu ishimwe kandi himbazwe. Imana ishaka gukura mu iyo kigeragezo. Ariko wowe uri kukitwaramo gute? Ese uri kwitwara gute? Uri kwitwara gute mu iyo kigeragezo? Uri kwitwara gute mu bukode? Uri kwitwara gute mu burwayi? Ijambo ryongeye kutubwira ngo Uwiteka niwe mungeri wanjye. Haleluya, haleluya. Ngo sinzakena. Niba Imana ari so, Imana ikaba ari data, uri kugira ubuhe bwoba? Azabura ninde washoye imari yo gukiranuka ngo akorwe n'isoni imbere y'abatizera? Azabura rimwe nagwa azabwirirwa, azabwirirwa rimwe nazaburara. Nimba Uwiteka ari mungeri wawe, ntawe ukuriye gukena. Riri rya jambo ry'ufunguzo rekame na mugenzi wanjye nawe avuga Imana. Akira mukozi w'Imana. Yesu ashimwe guha umugisha. Nukuri uvuze Imana neza, numva nakugurira fanta. Ariko ndabwira abadukurikiye rwose bazayikohereze kuri ya nimero 0719136240. Nukuri rwose bayiguhe. Haleluya. Bakozi Imana, msabi uno mukozi w'Imana fanta. Nge nka apotre ntacyo mfite, ariko icyo mfite nyimuhaye mu izina rya Yesu. Imana imwagure, imugire uwo kubawa. Nubwo ndaturi abavandimwe, ariko uno muntu ndamushimiye cyane ku buhamya bute naba mbahayeho yabaganije ku ijambo ry'Imana. Ku n'umuntu twakuranye, dukona dufitanye urukundo rurenze nuko turi imanga. Yesu ntiyavuze ngo sinyibita bagaragara ngo mbise inshuti, nanjye sinyikwita umuvandimwe ngo mwise inshuti. Kuko inshuti niyo mugenda mukaganira. Haleluya. Kandi mukagira inama. Uyu muntu yagiye ambera kanzu. Hari ijambo riri mu byanditswe rivuga ngo hamwe n'ibibagerageza nzagenda mbacira kanzu. Umuntu wese ufite umuntu umugirira neza amushimire. Nshimiye abantu bambika abantu, nshimiye abantu bagaburira abantu. Nukuri ikigeragezo ngo amusiza amavuta. Haleluya. None ngo amusiga amavuta ngo ahumura, ngo namuhanaguza imisatsi ye, ngo nuko umufarisa yabibonye aranguriya muntu n'indemera ntagwaza umuntu umukozeho. Yesu aramubwira ngo ninje iwawe ntacyo wakoze. Reka mbabwire bene data, abantu mukora imirimo myiza, mwe muzi ko mu mirimo myiza harimo kubabarirwa ibyaha. Haleluya. Amen. Yesu yabwiye ijambo ryiza uriya mugore, aramubwira ngo ibyaha byawe urabibabariwe kubera igikorwa cyiza cy'urukundo. Nawe nakubwira ngo ukomeze ugire imirimo y'urukundo, kandi nawe utagiraga imirimo y'urukundo ndahamagara imbaraga z'Imana. Mu gihe ubona kutagifite urukundo, menya yuko uwo mwuka yabonye kuyoborwa n'umubiri wawe musa butigaruka. Dushaka uwo mwuka wera, ni Yesu wamutuye ne. Ye, dushaka uwo mwuka wera, ni Yesu wamutuye ne. Shete bone fo dry contre menigezi e shete bene fo elala chandro ninje mu kirere cy'ubuhanuzi. Nimwumva ko Uwiteka avuga namwe, sheta bone fo dry. Uwiteka aravuga ngo ndi Imana yanyu bwite, elele bo chandra menekire. Nawe ikavuga ngo kandi nje kukorana namwe ibikomeye, sheta bone fo dry. Ikavuga ngo umuntu wese wagize neza nzamugirira neza, shete bone fo dry. Azanyambaza mu makuba ari imbere nzamutabara, sheta bone fo dry. Nkabwira ngo ndi Imana y'imbaraga, ndi Imana y'ubushobozi, ndinze igihugu cyanyu, ndinze igihugu cyanyu. Shete bone for dry. Kandi n'Uwiteka ujya imbere mu matora, shete bone for dry. Nkavuga ngo ndi Imana ibarinze amagambo y'igikuba, shete bone for dry. Nkababwira ngo ndi Uwiteka Imana yanyu.
elele boshandro menekir nkavanga abantu bari mu buzima bubi ndi imana ije kubatabara shita bone fodrai nje kwambika bundi busha elele boshandro nje kugabura bundi busha sheta bone fo nje gutangura ubyaro elele boshandra nje muri business z'abantu banyubaha elele boshandro hari mishinga hari mishinga nzanye y'umugisha elana la sharaba arakose mwana nkabwira abaririmbye ngo ni muririmba n'umwuka wera elele boshandre me kubera ko satani yabahugurukiye chateau benefo nkabwira abapasteri ngo ni mushumba n'ubwenge shitabon kuko ndi imana ireba ibiri imbere shitabon fodrai muri inama mu masega ariko lele bosha abakiranutsi banjye nibo nzarinda shiti bonefo n'uwiteka avuganaga namwe amen amen data turagushimye uri imana ikomeye cyane data uyu ni umugaragu wawe avuye imbere yawe turakwinze ngo mwuzuze amavuta mwuzuze imbaraga mwami imana aho azabasha mwami ntategwe mu byavuga haleluya haleluya imana yacu ishimwe kandi himbazwe Basha kubesha urimani soza masezerano manita basha kubesha urimani so aiwe urimani soza masezerano urimani soza masezerano manita basha kubesha urimani soza masezerano Mana yacu turagushimye tugiye gusengera muri iri jambo rivuga ngo igihe kirageze ngo abasenga data musengere mukuri no mu mwuka Nta kindi Imana igukeneye igukeneyeho urukundo nta kindi Imana igukeneye igukeneye kugaburira abashonje ijambo rirabango rwabikoreye umwe muri ba bandi ni njye wari ubikoreye nimba yaca kudushyigikira 071 35 240 ukeneye kudutumira 071 35 240 Mana ndira turagushimye turaguhimbaje Tugushimiye kuri Imana igira neza tugushimiye kuri data twese ushobora byose dusengeye mwami Imana abagaragu bawe dusengeye igicano yabayo TV mwami uyagure mu izina ryawe ryera mwami shyigikira abagabo shyigikira abagore mwami turakwinginze ngo turengere komeza kubana kadushyigikire mu izina ryawe ryera amen kora subscribe kuri abayo TV show